Iri ni itangazo riranga ikigo Action and Steering School. Yakuzaniye abahanga mu kwigisha ibi bikurikira. Ni ukuri kw'Imana. Niba uri umwana watukaga nyoko, twakwigishije ubundi ukamukubita. Niba wakoraga mu nkono ukiba inyama, twakwigishije ubundi ukiba ihene y'iwanyu ukayirya wenyine. Kandi nimba hari marine ku muhanda, twakwigisha ukaba generali w'imitwe y'ibyihebe nk'iyi ikurikira: Al Shabab, Al Qaida, M28, M24 n'izindi nyinshi. Birasaba ibi bikurikira: kuba yarakubitaga mwarimu ku ishuri, kuba yaramenye ibirahure bya deregiteri, kuba ufite icyemezo kigaragaza ko wafunzwe imyaka 80 ariko ukaba utarengeje 25 y'amavuko. Iri ni itangazo ribika Rayon Siporo. Turamenyesha umuryango wa Rayon Sport ko Rayon Sport yapfuye n'ibitego 7 yatsinzwe na Gasogi. Mu muhango wo gushyingura Rayon Sport dutumiye aba bakurikira: Ni ukuri kw'Imana. Stade Amahoro, Stade Pele ndetse na Stade mu Nzove Gasogi yayitsinzeho. Nguko. Kandi tukaba tumenyesha ko Ferwafa nitinda kuza gutora umurambo, Gasogi izawishingura kuko ifite imbaraga zikomeye n'uburakare. Aho. Iri ni itangazo rero abakobwa twirirwa ducumikira muri geto. Yiga gutandaraza ugasara kunywa imiti, kandi burya uzabaza abacuruzi ba avoka, iyo babonje umukiriya akariyeho ashyira ku ruhande, ntabwo ariyo ari bugure. Isukari yamenetse ikundwa n'inshishi gusa, kandi burya umuneke uboze ntutanga umutobe. Uraho ukaba umeze nka za modoka zo muri Action Driving School, buri wese aba yifuza kwigira ariko nta n'umwe wifuza kuyitunga. Wasabu warabimenye, basi nyine bajya dusubscribing mani no gusubscribing, none natwe dutwike wakimara we kudaseka. Kimara ni wowe. Iri ni itangazo rero abakobwa bihaye ibintu byo gukonsoma abasore. Niba uri umuntu w'umukobwa ukaba wumva ko wifuza igiceri cya buri munsi, ati chéri, amayinite yashize, nshaka isambusa, nshaka keke, urajya wihanganira ibi bikurikira: umuhenereza, umutandaraza k'inyuma k'imbere kose bakagucurika, urajya ubyihanganira. Wasabu warabimenye, basi nyine bajya dusubscribing mani no gusubscribing, none natwe dutwike wakimara we kudaseka. Kimara ni wowe. Nuko Kirisiyusi ku munsi wa mbere abasohoye indirimbo ngo kintu, maze ku munsi wa mbere Kirisiyusi amaze gusohora kimpe, ku munsi wa kabiri adusohorera indirimbo yitwa Inana. Udusabire. Nyuma yo kwiyita Inana, dutegereza ko director we Sami Switch amugira inama, gusa Switch Yusi nawe twasanze nta nama ze, aho yakamugiriye inama amutaranga mu bagabo yiyamire noneho ko yahinduwe agapupe. Wampinduye nk'agapupe. Gusa akaba asabwa kwicunga ejo bundi atazahinduka pampegisi. Iri ni itangazo ry'abakunzi b'inzenya. Simerwa Talent Kid yabazaniye channel ya YouTube, ushaka inzenya wayisangamo. Usabwa gukora subscribe na share ndetse na like. Hanyuma tukarya show, ugakora buri kimwe cyose washaka, ugakana na flow kuri TikTok Simerwa Talent Kids. Ariko buriya ntitwibeshye. Wibeshya gute? Nka Meddy nyine, buriya nka Meddy, buriya ntitwibeshye nka Meddy. Meddy yibeshya gute se? None urabona uriya mugore wundi yagakwiye kuba ari nk'uwa Mosa wa Rutambi na ya Ntare. Ntabwo uriya mugore yagakwiye kuba ari uwa Meddy.